yego ntabwo ujye ubeshya ndabyemeye ko ari byo nyine ntabwo nakubeshya nashanye no kuri mwiza gukora umbeshya kuko wanyangiye iki se wowe sinakubwiye impamvu nyine ariko bira byarakemutse byaranarangiye ntabwo byarangiye da se nabwirwa n'iki ko byarangiye ibintu bya kambana ukajya byishyiramo sibyo kambana ko ari kambana ku giti cye nanjye nkabandi Alex sibyo hagusha ariko hazambere umukunzi ko nyine njya mbishidikanyaho pe ese ari aho njye ntagukunda nkunda byo njya mbona nkunda ntise ikibazo n'iki gusa nyine nanjye kuva kera namwe ngukunda ariko nyine aho se nyine kuki wamwe nyine mbogamizi bari abakobwa se abaye bakobwa se ari ngiye umukobwa umwe gusa ari wowe nta wundi mukobwa nkunda mba Alex nta kibazo nyine ndabyemeye ibiki se wemeye gusa nyine nawe ndagukunda Mana yanjye ubuzima nzabamo kugeza ryari iyo nza kwigira inama simfatira amafaranga y'uriya mubyeyi yagurishije inka yiwe mushu izi ni ingaruka zo kwishinga inzoga n'abakobwa gusa ndamenya nerekeza he abo naguriye se nibuze hari n'uwo wakigera nibuze nkareba ko yampereza n'ijana nkagura irindazi burya umwana utumva bamwita igishwi kabisa nanjye mpindutse babandi bose bajya birirwa bavuga ngo ni bizazana ntibaho neza nte gutunganya ino geto yanjye ndebe ko najya nza nibuze nkagandikamo ndebe nibuze Shimimana mutima wanjye yo shimimana haleluya shimimana mutima wanjye yo shimimana cyubahiro ni cyawe mana narinzi ko inda ya 12 zampitana kubera kubyara abana benshi ariko imana kuko itajibura kugira mana natandukanye na y'amahoro n'uhabwe cyubahiro ariko rero nanjye ngamba ngomba gufata ntibindeba yaraboneje urubyaro nanjye ngomba kuboneza ku giti cyanjye ejo bitazamucika akongera tukabyara undi mwana turi kwirata ngo twaraboneje njya numva ngo hari amakuru njya numva ngo bashobora kugufunga nabi ejo ukongera ukabyara ikindi kandi uburiri ni bubiri sinzigera ndwara sida narabirahiriye yari yandaritse sinigeze mutuma kandi nitwaye neza ngomba gufata uburiri bubiri ntazarwara sida narabirahiriye reka nze nkomeze nite ku bana banjye ndabashingira kandi ngende neza rwose nta kibazo mu nzira ako giye kugeza ni isage ntago ndabyumva niko mute koko ariko mute ntubona uburyo wangambaniye nguri gushaka kuntwara Eric buretse ese undi Fabio ufite imyaka ingahe sibyo urabimbaza ntago bizi ubu ufite ubukira bwo gushaka umugabo mama reka nkubwire Fabio ramwiyamye Fabio umwiyamye ute wese munzibeho bankura hindura Fabio Eric aragukunda cyangwa ntagukunda erega nijye wabanje kumukunda mama nakubajije ibintu bibiri Eric aragukunda cyangwa ntagukunda mumbarisi ibyo se ibyo ngibyo nge ndamukunda ariko we ntagukunda yagiye gukunda mutasuda hari se ntago mwiranga erega mama reka ubundi giye nkwibarize navuze ngo mwese mugira ute duceceke munzibeho ntanubwo ari muceceke nimba yaragukunze yagukunze azi ko abyaye Fabiola kubyitwaza ngo nuko ari boss we mujye mujyana muhure muri zabiro ibintu nibi ni bibiri hano mpakeneye umutekano urwo n'urwanye nge mukankusi na Matias nta nduru zanyu nkeneye reka giye nkwibaze ndi kukwaza nkwana ni wawe navuze ngo ibintu ni bibiri ubundi se harira Mutesi Eric aramukunda kandi na Mutesi aramukunda ariko nanjye ndamukunda Eric uramukunda ariko we ntabwo mama reka nkubwire mama cisha make bundi tuganire gisire hamwe
mama ko Eric ari umuntu mukuru ubu koko ni umusore udafite ubwenge ku buryo avuga ngo nkumbuye ya caca kaho ngaho mbanze nkwibarize ubundi ari je nawe ukwiye guhesha mama ikamba ubundi ninde wowe warabyaye ninde mukuru mukuru ntabwo wamutesheje ikuzo kuba narabyaye bivuze ko ntagomba kubona umugabo ngakora ubukwe ahubwo reka nkubwire sibyo nimba ushaka umugabo ujye ugenda ujye kurirwa kwibuye mbari icyatanu bakivura ariko ndakwiyamye nanjye ndakwiyamye ndakwiyamye wabyumvise neza mwanshinze barakatirwa nihoraho Fati bite? Ni byiza. Ni karibu. Star. Wari watinze kunshira se. Ari nagutumye. Imirimo mu rugo abaritanje. Imirimo? Yego. Nose ko muri vacances ntabwo wabona n'umwanya gutembera. Reka ukora na eti tugafasha n'ababyeyi. Ubwo sakazi wakora mu rugo ni mufite abakobwa mu rugo gusa wateka wakoza ibyombo wagira. Ariko kugira abakobwa nticyabuza gufasha umuntu ababyeyi. Birumvikana ariko ugomba no gutembera. Nanjye naje ariko. Ni karibu rero hano. Nose mwakiriza gake. Ima inyange iraje y'inyange. Jinyange. Jinyange zuko zinyobwa n'abana. Bana. Minerije basi abari mu. Nge nari nzi kuza ahubwo hari akantu nari naguteguriye. Kanubwihe kameze neza kandi urishimye. Okay, nizere ko ari sawa. Sawa nta kibazo. Bigenze gute? Uri kumva ko ataryoshye? Iyi ni inzoga. Oya nta kibazo. Gusa akantu kakangana gutya kagutwara iki? Shamuresheje icyaha pe. Oya nta cyaha ahubwo reka nze tuganire ari byo ushaka ko tuganira. Sibyo? Ikibazo ntacyo bitwaye. Musomeshe nyine kataryoshye. Ongera usomere. Birarura cyane. Umuntu mwiza nkawe ngo birarura. Urakamenyera pe uzakamenyera uzajya wumva karyoshye. Maze uri cyiza. Ni ukuri. Ni njye nyine ubikubwiye. Oya ntabwo nziza. Shari cyiza cyane pe. Kumva ntazikunda. None se kutari kunywa? Ngakira, akira basi. Tutangiye kuwuzi. Shari umutwe ni ukurya rero bana yanjye. Banza umwe gashire ndakwereka ahantu uruhukira. Sibyo? Ngwe n'ushaka kanjye se wumva ukuntu kameze. Akira wumva. Ariko akari ko karyoshye. Aka niko karyoshye. Ngo akira nongere ngo akira. Urumva umeze ute? Umeze gute? Urumva umeze neza akira. Rega nawe ntabwo uri kunywa nicyo kibazo. Urumva atari sawa. Kubona ndazi ukuntu umeze. Uri kumva umeze ute? Ndikumva ndi kujuburira. None se Patrick urumva umeze neza? Ntabwo meze gutya ariko ukoze ndi kumva rwose. Urumva umeze neza gutya? Ngo ngwino tujyane n'ubundi hano inyuma gatoya wereka ahantu uruhukira sibyo? Manuka gake. Kaka ariko karyoshye ntabwo. Tugende zana mutwazi basi zana mutwazi. Ariko hano Tugende. Tugende tujye kwiruhukira sibyo? Zana gufunga amazi. Reka. Ntabwo byari byabana n'abagore b'abakobwa. Tugende wa. Uko tugiye mu cyumba wa. Tugende.